Ya lloro, ya toé, tu banda, tu llamé. Musamye ne data turimo tuganira iby'inyenyeri yamurikiye abanyabwenge, ariko twaje kubona ko baje kuyobera ahantu bibwiraga yuko ariho baza gusanga ibya Yesu. Bibwiye yuko Yesu bazi ibye cyangwa se umwami wavutse baza aho ari, aho nkuko twabibonye aho bagiye kumushakira si ho yari ari. Twabonye rero mu bice bibiri umurongo waho wa cyenda ko umwami yabatumye ngo bajye kureba aho uwo mwana ari, namara kumubona baze bamubwire na bajye kuramya uwo mwana, ariko yarabeshyaga ahubwo ajye kumwica. Ariko tukwabonye ko inyenyeri kandi bari bayibuze kubera aho bari bagiye, ariko ngo bavuyeyo bongera kuyibona. Ndagira umubwire ko hari ahantu umuntu ari akabura ibyishimo n'amahoro bitangwa n'agakiza. Hari amahoro yesi atanga adatangwa n'isi, adatangwa n'icyubahiro, adatangwa n'amashuri, adatangwa n'ubwoko. Niyo bari babuze kandi bari ahantu heza, ariko ngo bongeye kwishima bonye inyenyeri. Ukabona ko rero ngo yababwiye ngo mugende mu muramye muze mumubwire nange kumuramya. Ariko 11 ngo bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya, barapfukama baramuramya ngo maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi. Ariko ikintu gikomeye hano, baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode, banyura indi nzira basubira iwabo. Iki ni cyerekana ko aba bantu bari bayobeye ahantu bumva ariho banateguye gutanga amakuru. Bari biteguye gusubira kwa Herode kugira ngo bajye kumubwira ko abamubwira aho basanze uwo mwana. Ariko kubera ko Imana izi ko Herode umutima we utari wo kuramya, yarababwiye ati ntusubireyo. Ubu se nkubwiye ngo nawe ntusubireyo, wabyemera? Baburijwe n'Imana mu nzozi kudasubira kwa Herode. Nange nshingiye ko twari Imana yampaye ngendana, ndakubujije nyuma yo kumvira ijambo ntuzasubire mu byaha ukundi. Inzira mbi wagendagamo zatumye ubura amahoro, inzira mbi ubamo ibikuhangayikisha umutima. Reba icyaha waba ufite, niba ari kutizera, niba ari guhangayika, we gusubira mu byaha. Ngo baburizwa n'Imana mu nzozi kudasubira kwa Herode, kuko izi ntege nke zabaye mu gihugu cy'i Buyuda. Twibutse ko nubwo Mariya yabyariye umwana mu kiraro cy'inka, nk'uko twese tubizi, hako hari amazu y'amacumbi y'Abayuda yo gucumbikira abashyitsi. Ariko kubera ko uyu mwami yavutse mu buryo bw'umwuka batabizi, ntabwo imitima yabashe kubimenya. Ubu rero dukwiye kuba dufite umwuka wera utumurikira, utubuza katubwira tahuri ntusubireyo. Nyemerera gusabe mu kwizera tusubireyo, tusubireho rwose, uve mu byaha, uve mu bibi, uve mu ntege nkeya, wongere ubone amahoro. Kandi ibi bintu turimo by'Imana ndashaka kubwira ko ari byo. Ibintu turimo ni byo kandi ni bizima. Ntabwo twibeshye, ntabwo twayobye, kuko Satani agenda dukoba atubwira ngo twarayobye, ngo ntitwuzuye, isi ikaduseka. Ariko twebwe ibyo turimo nzi ko ari byo kandi neza. Ndakwinginga rero muri uyu mwanya mwiza Imana duhaye, kuko Herode yagambiriye kwica abana b'i Yerusalemu kugira ngo yicemo n'umwami Yesu nubwo atabishoboye, ariko amakuru yatanzwe n'abitwa abanyabwenge. Ubu rero abanyabwenge bakino gihe turasabwa iki? Niki dusabwa mu gihe nk'iki? Uzi icyo dusabwa? Turasabwa kubikubwira ubw'Imana. Ubundi turabiru, umwiru ni umuntu wa ufite amabanga abandi batazi. Turabira uw'Imana, abatambyi b'ubwami, abantu Imana yarose, ngo iduhindure umucyo w'isi. Dukwiye kwishimira ko umucyo watumurikiye
ako ntidushakishe ntidushakire imana mu batizera ngo tuvuge muno bagiye kutugira inama woreje kubaza Herode ngo umwamwe wabame yavutse ari kwandi kandi nyenyeri yakuzanye bari bakwiye kugenda bayireba buriya bageze hariya baravuga bati se nyenyeri ni ngombwa wajya kwibagiriza Herode wajya mu diplomasi wajya kwa Herode kumubaza nyenyeri se niki tuyishakaho ko twageze ibwami umwami w'Abayuda akona ko inyenyeri niyo agomba kuwamurikira ikabagezaho umwana yavukiye umwuka wera niwe uzatumurikira atugeze mu ijuru ni umwuka wera uzabikora umwuka wera azatumurikira atugeze mu ijuru uyu mwanya rero nyemerera ngushimire ko iri jambo rikubereye rishya kandi ukaba witeguye kumurikirwa n'umwuka wera kugeza ugeze mu bwami budashira Imana ikugire neza kandi guhaze ubwiza bwayo utuze Imana kugute kandi iyi minsi mikuru wongere ugira umunezero Imana itanga urakoze Tutti shimamu chisa